ndabasohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ubwo wisanga mu muryango wawe, mu rugo rwawe, uwo muvukana, uwo mwashakanye, inshuti zawe, ari mwarakoreweho imihango ya gipagani, imigenzo itandukanye ya gipagani, yaba ari wowe cyangwa se nk'uko mbibabwiye nk'uko nguko ku bandi. Iyo ari wowe kugira ngo bimenye ni gake cyane ubonura umuntu wishimiye ubuzima, nyine hari ikintu kiba kikurimo, cyane nka bino bintu batongera bakoresha amazina y'abantu. Ni ku bana bawe se, abana batongerwaho niba ari b'inyuma urababona, ni abana uba ubona igikuriro cyabo kidashimishije, bahorana umushiha, umunabi, bidatewe n'uko ariko bameze ariko bavutse, ahubwo ari icyo kintu kibarimo. N'abantu bakuru bibaho ugasanga uwo mwashakanye kugira ngo akubwire ijambo ndagukunda, yego si ngombwa guhora aririmba ariko no kuba yarivuga nta kintu bitwaye, yashobora kuba yarabivuze yibagiwe wenda ko ari ryo ari kuvuga, nawe ntago aba yanze kunezerwa nk'abandi cyangwa se kwishima nk'abandi ngo abe yakubwira amarangamutima ari ku mutima we. Si n'uko abadahari ahubwo kubera cya kintu kimurimo, kubera ko bya bintu yakoreweho bimwigarurira bisa naho bimuyobora, biragoye ko atanga urukundo kubera ko nawe ntarwo afite pe, nta n'agace karwo afite. Uyu rero nk'iyo mushakanye ugiye kumwomora ibikomere, aba ari umunyabikomere, aba yarakomeretse. Iyo utagiye kumwomora ibikomere wenda ukajya wikunda ukavuga uti ntubanze kureba impamvu imutera cya kintu, burya nta muntu upfa kuvuka ngo abe ari umugome abakora ubugome. Hari umuntu ukora ubugome ukabona nta n'ikintu bimubwiye kuba yagukoreye ubugome pe, nta n'umutima umucira urubanza. Uriya muntu iyo ucunze neza si uko aba yaravutse ari umugome, inshuti zanjye, hari impamvu aba yarisanze ari ubugome, hari impamvu iba yaratumye aba umugome. Iyo rero utarebye impamvu umuntu agukoreye ikintu ugahita uha agaciro cya kintu kiba gukoreye, ntabwo umufasha kuva muri cya kintu kibi, ntabwo umufasha kuba cya kintu kibi kimurimo cyamuvamo. Abantu turebera inyuma, niba nkubwiye nabi cyangwa nkushihuye kumva ko ndi umuntu mubi, ndi umugome, ni urugero ushaka kunyandikira singusubize, kumva ko niyemeye ibiki, kandi inshuti yanjye nibura ntubanje ngo namenye aho narinda ayo masaha ntagusubije, wenda ndi mu ngorane zitandukanye. Iki rero cyaratunaniye. Undi muntu se wenda w'inshuti yawe gutyo, ibyo reka two kubitindaho, ufata urupapuro ukandikaho amazina ye, niba ari ayawe ari wowe ufite ikibazo, niba ari umwana wawe ufite ikibazo, niba ari uwo mwashakanye ufite ikibazo, niba ari inshuti yawe, niba ari uwo ushaka wumva ubuzima arimo bukuremereye, niwe ugiye kubikorera. Ntabwo ari ngombwa kubyikorera, wabikora n'undi. Hanyuma wamara kwandika amazina ya wa muntu yose ku rupapuro, niho kaba gato cyane, ugafata agakombe kaba ka plastike kadapfundikiye nta mpamvu n'akarangaye ntacyo, yaba itasi, yaba ikirahure, yaba agasorori, akana kariko kose kakorohera buri wese, nta mpamvu yo kwipasa muremure. Bino bintu murabizi ko tutajya twigora kandi bigakora. Hanyuma ugasukemo umunyu uwo ari wo wose, umunyu bavandimwe ukora ibintu byinshi. Nimba ubuze uwo mu nyanja jya mu gikoni kudahenda se, ahangaha nta nubwo dukeneye iro tuyimaze igisi, dukeneye mukeya, ufata ibintu bitaguhombya wivure kandi utahombye ibintu byinshi. Hanyuma numara gusukamo umunyu ucengezemo ka gapapuro kanditseho amazina ya wa muntu, wabanza agapapuro hasi ugasuka umunyu hejuru y'agapapuro. Uko wabikoraho kose nta mategeko n'amabwiriza birimo hano rwose, nta bintu bihambaye birimo. Hanyuma ikintu ugiye gukora, ugiye kubwira Imana, ugiye kwinginga Imana. Umunyu kuwukoresha ntabwo twe tuwukoresheje, jya mu cyanditswe mu bami kabiri igice cya kabiri umurongo wa 19 kugeza ku 22, murambwira icyo mwahabonye. Hanyuma ubwire Imana itandukanye na wa muntu wavuze amazina ye, imuhango uwo ari wo wose yakoreweho,
ibimubuza kubona ibi n'ibi, ibituma atagira gutya, ibimutsikamiye byose, ikintu icyo ari cyo cyose cyamufungiye ibyo yagombaga kubona yakoreweho, Imana yisaba ikimukureho. Nubisoza ugende utereka agakombe kawe aho ushaka, uzajya ubikora iminsi irindwi. Ushobora kwiha n'indi minsi uko ubishaka bitewe n'ikibazo wa muntu afite, uburyo kiremereye. Hanyuma muzambwira. Umunyu ureza, umunyu urahumanura. Imana ihumanure wa muntu. Imana ihumanure rya zina rya wa muntu. Imana igira ibyirema byari byaravuyeho. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.